bwa nyuma qui maintenant nous prépare pour l'enlèvement avant la buri prière. kudutegurira izamurwa ubu ngubu mbere yo gusenga ndashaka gusoma icyanditswe byanditswe Chapitre 5. muri Je demande Yohana wa mbere que nous puissions igice nous lever pour la lecture de cya la parole. gatanu. Ndasaba ko duhaguruka kugira ngo dusome ijambo. 1 Jean 5, Yohana wa mbere igice cya gatanu, je lis à partir ndasoma du mpereye ku verset jusqu'au murongo verset 1 Jean umurongo wa 5, verset 1, mbere à partir du verset 1 jusqu'au verset 15. guhera ku murongo wa cumi kugera ku murongo wa cumi na gatanu. Yohana wa mbere gatanu Que rimwe kugera ku Jésus cumi na est gatanu. le Christ. Uwizeye wese yuko Yesu ari Kristo, mu kidage ngo uwasizwe w'Imana, niwe wabyawe n'Imana, kandi ukunda wese yabyaye akunda n'uwabyawe nayo. Iki nicyo kitumenyesha ko dukunda abana b'Imana, ni uko dukunda Imana tugakurikiza amategeko yayo. Kuko gukunda Imana ari uko twitondera amategeko yayo, kandi amategeko yayo ntarushya. Kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi, kandi uku niko kunesha kwanesheje iby'isi, ni ukwizera kwacu. Ninde unesha iby'isi keretse uwizera yuko Yesu ari umwana w'Imana? Niwe Yesu Kristo waje agaca mu mazi n'amaraso. Si amazi yonyine, ahubwo ni amazi n'amaraso nayo, kandi umwuka niwe ubihamya, kuko umwuka ari ukuri. Ihamya ni bitatu: umwuka n'amazi n'amaraso, kandi ibyo bitatu birahuje. Ubwo twemera ibyo abantu bahamya, iby'Imana ihamya birabiruta, kuko ibyo Imana ihamya ari ibi, ari uko yahamije iby'umwana wayo. Uwizera umwana w'Imana aba afite uko guhamya muri we, naho utizera Imana aba ayise umunyabinyoma, kuko atemeye ibyo Imana yahamije ku mwana wayo. Kandi uko guhamya ni uko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho, kandi ubwo bugingo bubonerwa mu mwana wayo. Ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo, naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. Ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'Umwami umwana w'Imana, kugira ngo mumenye yuko mufite ubugingo buhoraho. Kandi iki nicyo kidutera gutinyuka imbere ye, ni uko atwumva iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka. Kandi ubwo tuzi ko yumva icyo dusabye cyose, tuzi nuko duhawe ibyo tumusabye ibyo ari byo byose. Kugeza hano aya magambo ahebuje, Umwami aduhe umugisha iki gicamunsi, yongereze imbaraga ukwizera kwacu kandi akugwize. Twumvise ko kwizera niko kunesha iby'isi. Turashimira Umwami, turashimira ko izina ryacu ryanditswe, ndetse isi itarashyirwaho urufatiro, irikandikwa mu gitabo cy'umwana w'intama wabazwe, watambwe. Igitabo yari afite mu kiganza cye. Tugiye gusenga. Nyuma yo gusenga hariho gusengera abana. Ndasaba ababyeyi ko bazana abana, bahite baza badategereje kongera guhamagarwa.
Père céleste, nous nous tenons là data uri mu ijuru et regardons à toi. turi hano ari wowe duhanze Nous te amaso remercions turagushimira de ce que nous pouvons aujourd'hui tugushimira ko ici uyu munsi dushobora kongera kuboneka aha invoquer hantu ton nom. kugira ngo twambaze izina ryawe Ensemble, nous venons twese maintenant hamwe turaje ubu mu kwizera à l'œuvre accomplie de la rédemption. twizeye umurimo warangiye wo gucungurwa turi imbere yawe turagushimira ko mu buryo bw'umwimerere twumva ijambo mwami Nous voulons aujourd'hui écouter et uyu munsi expérimenter turashaka kumva ndetse no que maintenant no kugira le fruit de l'esprit imyimenyerezo dans ce dernier message maze ubu manifesté. imbuto z'ubu butumwa bwa nyuma zigaragare buri sezerano mu itorero Personnellement, ndetse no muri twe by'umwihariko icyubahiro cy'izina ryawe gisohore celui qui vient à moi, waravuze uti je ne le rejette uza pas. kuri jye sinzamumwirukana Tu es fidèle. mwami wowe urakiranuka uro kwiringirwa tujije kuri wowe mu kwizera mwami usubize wishyure amasengesho yacu buri mutima uwukoreho Chaque cœur kandi buri mutima ube utunganirijwe rwose kwakira ube uwakira mwami abantu bose uha umugisha umugaragu wawe utwara ijambo ryawe ndetse n'uburyo bw'umubiri umwongerera imbaraga umuhereza imbaraga zikenewe kugira ngo abwirize ijambo ryawe uduhe umugisha twese bénis ton mwami troupeau racheté par le sang, ton peuple uha umugisha umukumbi wawe wacunguje amaraso yawe ubwoko bwawe wacunguje amaraso yawe ku isi hose mwami aya materaniro tuyeguriye mu maboko yawe mwami uduhe umugisha udutwikirize amaraso yawe kandi ukureho de nos milieux ce qui muri n'est pas de twe toi. ibitari ibyawe byose Fortifie et bitaguturukaho mwami wongere imbaraga ukwizera kwacu kandi ukugwize kugira ngo ku bwacu kutubere ukunesha iyi si ubuntu bw'umwami yesu kirisito butubeho twese amen. Chantons un cœur, crois seulement, crois seulement. turirimbe indirimbo ngo izere gusa izere gusa. De ce que tu as accordé à nos bien-aimés frères et sœurs. Mwami umwana Tu nous as wahaye richement bénis. Tu bimwe leur as bashiki accordé bacu un enfant en bonne santé. wabahaye umugisha ubahereza umwana ufite ubuzima bwiza baramukugaruriye mwami uyu mwana turamukweguriye ni aroni akwegurijwe mu izina rya yesu kirisito mwami turagushimiye kuba Tu bénis les parents. ujya uha umugisha ababyeyi ukabaha n'imbaraga Éduquer leurs enfants. zikenewe kugira ngo barere umwana kandi mu cyubahiro uha umugisha umuryango wose wegurirwe imana mu gihe cya none ndetse kugeza iteka ryose mu izina ryera rya yesu kirisito amen. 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 Il vous a déjà béni. yabahaye umugisha yamaze kubaha umugisha umwami. Chantons encore le twongere cœur. Je turirimba voudrais indirimbo voir ngo celui qui est mort pour nous. nifuza kureba uwadupfiriye.
Et encore une fois, nanone oh, dusubiremo je voudrais voir celui qui est mort kureba pour moi uwampfiriye en tout temps. Louer sa rédemption. nkajya Marcher sur des rues pavées d'or. mpimbaza ugucungurwa yancunguye iteka ryose ngendera ku Après la mihanda bataille, la y'izahabu gloire, la nyuma victoire, la joie y'intambara pour toujours. haba ubwiza Amen, umunezero intsinzi Vous pouvez vous asseoir. ry'iteka ryose amen mushobora kwicara Moi, je voudrais aussi saluer tous nanjye nifuza qui sont kuramutsa ici, abari hano bose ceux qui ndetse n'abari kumva et qui sont liés avec nous et bakaba avec bahujwe le natwe Seigneur. ndetse bahujwe Nous n'umwami avons aujourd'hui notre uyu frère munsi dufite Joseph mwene data Kinshasa, joseph ici. Kinshasa ateraniye hano Peut-être que tu viens, wenda justement, se viens waza pour ngwino donner des kugira salutations. ngo utange Seulement indamukanyo des ufite salutations. indamukanyo gusa Je peux répéter ce que je dis dans l'internet. ndi mwene so joseph mvuye mu mutima wanjye nari mfite icyifuzo gikomeye kuva kera kuko muri uyu mujyi wa Zurich umwami yahaye umugaragu wayo William Branham iyerekwa ku bijyanye n'ikizu cy'ikidage kandi iryo yerekwa ry'ikizu cy'ikidage gifite bihuye na Afurika yashakaga kugaruka i Zurich ariko umwami amubwira guhunika ibyo kurya kandi ibyo biryo nibyo bigaburwa kugeza uyu munsi nejejwe cyane no kuba hano iyo mbonye ariya meza ateguweho ibyo kurya muri buri wikendi ya nyuma yose y'ukwezi umwami akoresha umugaragu wayo ari hano kugira ngo atugezeho atuhereze ijambo ry'Imana ritunganye uyu munsi ndanezerewe rwose kandi mbazaniye indamukanyo za bene so b'i Kinshasa Herzliche Grüßen von eurer Geschwister aus Kinshasa. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Mu izina rya Yesu Kristo. Que Dieu nous bénisse tous. Imana iduhe umugisha twese. Murakoze. Murakoze mwene data nawe Imana iguhe umugisha. Amen. Au Seigneur, sur la reconnaissance de tout notre cœur. Umwami ashimwe turamushimira n'umutima wacu wose nk'uko ashimirwa ibyo yakoze nk'uko mwene data yabivuze mu kwezi kwa gatandatu mu 1955 mwene data Branham yagize iyerekwa kandi yabonye ikizu cy'ikidage
kigenda hejuru kigurukira hejuru ya Afurika gitwaye ubutumwa kandi ngomba kuvuga yuko nta mundi mugabane nigeze nakirwa nko muri Afurika uhereye ku munsi wa mbere hari abarenze miliyoni muri bwiriza yose yaduhaye muri imyaka yose uhereye ku itangiriro kandi bakundwa bene data bashiki banjye mu ndirimbo ebyiri korali yaririmbye yarinde kugaruka kuri Bibiliya kugaruka ku Mana kugaruka kuri ijambo kugaruka ku itangiriro kandi hanyuma umucyo uzamurika uzagaragara mu gihe cy'umugoroba mbese Mwenda Branamu uwo murongo wo muri Zakariya 14 yawusubiyemo kangahe yawusubiyemo avuga yuko azaba ari umunsi utazaba ari ijoro kandi ntuba manywa ntube wijimye cyangwa se ugaragara mu kabwibwi mu gihe cy'umugoroba umucyo uzamurika yagarukaga nk'uko avuga ko umwami azareza wayo yagiriye ubuntu bwo kwizera n'umutima we wose akemera ibyo yasezeranijwe ndabinginze natwe tubifate dukomeje utizera azacirwaho iteka Mariko 16:16 ngo uwizera akabatizwa azakizwa utizera azacirwaho iteka ukutizera kuzanira umuvumo urupfu ariko kwizera kudukura mu rupfu ry'uburyo bw'umwuka kutwinjiza mu bugingo bushya nuko ndetse n'indi mirongo wo muri Yohana wa mbere 15:3 ngo hari umurongo wa 8 ngo hari ibihamya bitatu kandi ubwo buhamya bukavugwa mu ncamake ubwari bwo ubwo umwami w'ijuru yatanze uyu ni umwana wanjye nkunda mwishimira kandi ufite umwana aba afite ubugingo buhoraho umwemera afite ubugingo buhoraho utamwemera utamwakira ntabwo aba afite ubwo bugingo by'ukuri koko byose bihambiranye no kwizera kandi ibyo nabyo twarabyumvise utizera Imana aba yigize umunyabinyoma kwizera ni impano ituruka ku Mana ni impano umuntu ahabwa n'Imana mu buryo butaziguye ukwizera gushobora kuboneka gusa aho umwami ubwe avugira niko ni wowe ubwawe ukiyumvira ijwi rye atari ijwi ry'umuvugabutumwa ahubwo ukwizera guhagurutswa nuko Imana inyure mu ijambo ryayo kubw'ubuntu bwayo ituvugisha nuko noneho ibyaririmbwe na korali kuva i Babuloni gusohoka i Babuloni ukava mu bunyage bwa Babuloni ibyo mbese abisirayeli bavuze iki icyo gihe ngo mbese twaririmba gute indirimbo z'Isiyoni ni muri Zaburi ni gute twaririmbira indirimbo z'Isiyoni tukazirimbira i Babuloni abisirayeli byabasabye gutegereza kugeza igihe isezerano ryabo risohora babone ko baririmba ibyo Imana yakoze muri bo noneho ibyo bigahinduka ibintu bizima kubw'ubuntu bw'Imana nuko rero icyo gitekerezo bene bashiki banjye bakundwa twegereje cyane ukugaruka ku mwami iki gitekerezo gusa twihuse turi mu kwezi kwa kabiri
Je connais encore ntabwo hakiriho igihe cy'ubukonje. Ndibuka igihe cyo mu kwezi kwa kabiri twabaga dufite ubushyuhe munsi ya 0.25 15 munsi ya 0, ariko ubu ngubu buri hejuru ya 0.15. Byanditswe muri Yesaya 30 birimo birasohora buhoro buhoro ariko mu buryo nyabwo. None turabona byose ku isi mu gihe cya none yuko ukugaruka k'umwami kwegereje cyane cyane. nuko ibyo kandi nabyo korari yabiririmbye kandi twese ngo umwami aramutse aje none, icyo gitekerezo cyo kugaruka iyo tugeze ku iherezo ry'umunsi noneho byose tukabyegurira umwami, tuze kuba abanyakuri tuvuge tuti mwami mukundwa, nuramuka uje iri joro ndyamye nze kuzamurwa. Nidutangira umunsi mu gitondo tube tubasha kubwira umwami tuti mwami nuza uyu munsi nzamurwe. Twese tuzi yuko kugaruka kwe kuzamera nk'umurabyo urabiriza iburasirazuba ukagaragarira ndetse n'iburengerazuba. Nuko muri Kristo niho abasinzire bazabanza kuzuka, abasinzire muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, natwe abakiriho bazima noneho tuzahita duhindurwa twese hamwe nabo abazutse tujyanwe mu bwiza tuzamurwe. Umwami atugirira ubuntu n'umutima wacu wose kwizera ubutumwa bwa nyuma. Nifuza hano kongera kubivuga nk'uko ari ukuri ko Yohana Umubatiza yavuze abwira abumviriza cye bari bagiye kuri Yorodani ngo babatizwe, ngo bemere ubutumwa babwakire. Yohana Umubatiza yarababwiraga ati ndababatirisha amazi kugira ngo mwihane, ari kuza nyuma yanjye we azabatirisha umwuka n'umuriro. Nuko rero uko niko bagize umugabane ku mubatizo wa mbere w'umwuka, uko ni nako kimeze na n'ubu. Nk'uko biri mu Baroma 9 ku murongo 28, umwami ubwe azasohoza umurimo we, azasohoza ijambo rye mu isi. Uko niko ubutumwa bwa nyuma, abizera ubutumwa bwa nyuma bose uko niko bazagira umugabane ku gusukwa k'umwuka wera bwa nyuma, ku gikorwa cya nyuma cyo gusukwa k'umwuka wera, ndetse iby'Imana yasezeranije bizahinduka iby'ukuri bisohoye hamwe natwe ndetse muri twe ndetse ku bwacu ku bw'ubuntu bw'Imana. Nuko rero iyo dusomye ibyanditswe byera bakundwa bene data, nta nubwo tuba tugikeneye kuvuga amagambo menshi. Ndashaka gusoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi muri make twihuse, dusome imirongo mikeya tubisubiremo. Ku bw'ubuntu bw'Imana twumve ubutumwa bwa nyuma. Mwebwe bwoko bwanjye musohoke muri bo, mwitandukanye ntimukore ku gihumanye, ku cyanduye icyo ari cyo cyose. Ni igihe cyo twategetswemo ngo unteranyirize ubwoko bwanjye kugira ngo bwumve ijambo ryanjye. Iyo dutekereje kuri ibyo byanditswe byose ibyo umwami Imana yaduhishuriye ndetse bikarengera umutima wacu bikawuzura, atari uko kuko byanditse
ku bijyanye n'ibyo Imana yasezeranyije muri iki gihe. Ese ku bw'ibyo bene na bashiki banjye, muri uwo murongo umwe imirongo itatu ya nyuma y'umuhanuzi Malaki yaravuze ati azagarura imitima y'abadata ku y'abana ndetse n'iy'abana ku y'abase. Igice cya mbere cyasohoye mu bukozi bwa Yohana Umubatiza, we wagaruye binyure mu butumwa bwe imitima ya badata basogokuruza rya kera akagarura ku bana bo mu isezerano rishya, nk'uko biri muri Luka igice cya 16:16. yakoze ikiraro, yabaye ikiraro cy'isezerano rya kera n'isezerano rishya. Amategeko n'abahanuzi byabaye kugeza kuri Yohana, ariko kuva ubwo niho ubwami bw'Imana bwabwirijwe. Noneho igice cya kabiri imitima y'abana b'Imana igarurwa ku ukwizera kwa ba data intumwa ku itangiriro, ko umwami yakoresheje uwo murimo, uwo murongo urimo umucyo. Mu busanzwe ku mugoroba haba haje umwijima, ariko mu itorero ry'Imana umucyo ugomba ku gihe cy'umugoroba. Nuko kandi turashima ko ku mugoroba umucyo wamuritse, kandi Imana yarinze ijambo ryayo isohoza iryo sezerano. Tuvugisha ukuri, iby'igiciro kuri twe ndetse ibyangombwa ku bandi bo biba ari ntacyo bivuze, ntacyo bimaze, ariko bigomba gusubirwamo tubishimangira yuko umwami wacu nyuma y'ubukozi bwa Yohana Umubatiza yaravuze ati, dore ndaboherereza umuhanuzi Eliya, we uzagarura, uzasana byose bikagaruka uko byari bimeze ku itangiriro. Noneho ibyakozwe mu gice cya gatatu, we umwami wacu uwo ijuru rikwiriye kugundira, kugumana kugeza ubwo byose bizatunganirizwa, ibyo Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi bera bayo bose uhereye kera kose. Noneho ku bwacu turiho tubayeho amasezerano arimo arasohora muri twe. Turabona ko ni uguhishurirwa kuzima, ko ukuntu Imana yatugiriye ubuntu bwo kwizera ubu, ndetse kwizera nk'uko ibyanditswe bivuga, twizera ibyo ibyanditswe bivuga. Noneho buri umwe wese ku giti cye agasogongera, akagira umwimenyerezo wo guhamagarwa gusohoka no kwitandukanya no gutegurwa ku bw'ubuntu bw'Imana. Byose bigomba guhinduka iby'ukuri bizima mu mibereho yacu. Ibyo ndabivuga mbihamirijwe, nshobora gutanga ibyo umwami yavuze ati, dore ndaza vuba, kandi twizera yuko aza agaruka mu gihe cyacu. Hano mu Bakolosayi igice cya mbere turasoma, Abakolosayi igice cya mbere, Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 8. Et il nous a appris de quel amour l'esprit, kandi watubwiye iby'urukundo rwanyu muheshwa n'umwuka. Si urukundo gusa, ahubwo ni urukundo muheshwa, ruzanwa n'umwuka, urukundo rw'umwuka. Dukwiriye kuba abantu abo umwuka w'Imana ashobora gukora byose, atari kubikora ubwacu tubyihata, ahubwo tugakoreshwa n'urukundo rw'umwuka, tukizera ibyanditswe. Twongere tuhasome ngo, kandi yatumenyesheje iby'urukundo rwanyu muheshwa n'umwuka.
l'esprit vous anime. ngo Est-ce que umwuka l'esprit uri muri qui urukundo nous a révélé la parole umwuka ubakoresha mbese et qui nous conduit et nous a conduit. umwuka wadushije ijambo ni watuyoboye mu kuri kose mbese wasutse n'urukundo rwayo mu mitima yacu 5, verset 5, nk'uko byanditse Roma 5:5 ngo urukundo rw'Imana ku bw'umwuka wera usukwa mu mitima yacu déversé. usukwa Cette raison, niyo mpamvu hano havugwa ngo quel amour l'esprit mbega nous anime. ngo En allemand, urukundo l'amour que umwuka l'esprit duheshwa n'umwuka produit en mu kidage birasobanurwa neza ngo ni urukundo ruzanwa n'umwuka muri mwebwe Puis le jour noneho ku murongo w'icyenda nicyo gituma tudasiba kubasabira uhereye igihe twabyumvise nous demandons twifuza ko mwuzuzwa ubwenge bwose bw'umwuka no kumenya kose ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka intelligence produite par l'esprit. En allemand, produite ngo par l'esprit. bizanwa n'umwuka Une sagesse produite par l'esprit. et une ukumenya intelligence kuzanwa produite n'umwuka par ubwenge buzanwa n'umwuka butangwa n'umwuka byose nk'uko byanditse hano by'umwuka iby'umwuka byose bizanwa n'umwuka bituruka ku mwuka mu bacunguwe n'amaraso y'umwana w'intama tugomba gusobanukirwa ndetse tukabishimangira hano beza bashiki banjye ko twagiriwe ubuntu twahawe ubuntu n'Imana kandi tuzi yuko umwami wacu yamennye amaraso y'isezerano rishya ku bwacu hano dufite ukubarwaho ukuri kuzuye uko twahaheshejwe no kwizera binyuriye mu murimo wo gucungurwa warangiriye i Golgota. Noneho ku murongo wa 10 mugende kugira ngo mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu mwere imbuto z'imirimo myiza yose mbese ni ryari dushobora mbese ibyo mbese intego ishyizwe hejuru cyane mbese ni ibintu bigoye ngo kugira ngo kuvuga ibyanditswe ku murongo w'icyenda ni ibyangombwa bifite umumaro wo kugira ngo tugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu atari kumunezeza gusa kumunezeza rwose byimazeyo noneho bimaze kubivuga uyu munsi nshobora kongera kubivuga muri Matthieu 3:17 ngo uyu ni umwana wanjye nkunda nkamwishimira noneho kwishimira kumunezerwa mu mwumvire nuko noneho abumva ijwi rye bose bakamwumvira nabo Imana irabishimira baba banezeza Imana bishimira bafite ubushake bw'Imana bwuzuye kuko bumvise n'abana b'Imana batoranijwe ibyo ngibyo mbere y'igihe nuko rero uw'Imana wese kandi wabyawe n'Imana wese ijambo kubyarwa iyo ari umugabo mu gifaransa barabitandukanya ariko mu kinyarwanda bavuga kubyara umugabo kuko icyabyawe n'umugabo nicyo kibyarwa n'umugore nuko rero ni kubw'ubuntu bw'Imana bivuga ngo uri umwana wanjye nkunda uyu munsi nakubyaye nuko uko niko twasomye muri Yohana 5 ngo uwo mwuka umwe aleluya tumaze guhabwa imbuto itabura y'Imana niwe ubyara byose muri twe abemeye umurimo wasohoreye i Golgota ufite agaciro kawo kugira iteka ryose nuko haranditse ngo kugira ngo mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu
mumunezeze muri byose. Abakolosayi igice cya mbere. Mwere imbuto myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana. Mu kumenya Imana mu Kidage kuvuga ngo mwese muri twe gukura kunguka ubwenge bw'Imana, nuko umwuka w'Imana ugurushirizeho kugira ibyo wera muri twebwe, nuko nitube tuve mu bwana tugere ku muntu ukitse mu Mana, ikigero gishyitse cy'umuntu ukuze mu muntu w'Imana. Nuko ibyanditswe ku murongo wa 11 mu Kidage baravuga mukomereshejwe imbaraga zose nk'uko ubushobozi bwayo bungana. Ubushobozi bwayo bw'icyubahiro bone uko mwiyumanya muri byose mukihanganana ibyishimo. Mu Kidage avuga ngo kwambikwa muri byose imbaraga ze. Noneho tukabona uko twihangana kugeza ku kugaruka kwe, kugaruka k'Umwami, kugera ubwo imvura ya nyuma igwa. Hano ku murongo wa 11 turabwirwa ngo hano mu Kidage, arasoma mu Kidage nsobanura mu Kinyarwanda ngo muri byose mwambikwe izo mbaraga z'ubwiza bwe kugira ngo mubashe kwihangana mwinezerewe. Noneho ku murongo wa 12 mushima Data wa twese wadushoboje kuraganwa n'abera umurage wo mu mucyo. Ntabwo ari ngo azaturaga, ahubwo twarazwe. Ubu ngubu dufite umugabane w'abera ubu ngubu, kuko byose byamaze gusohora. Gucungurwa kwacu ndetse turi imbere yayo tudafite ikizenga cyangwa umunkanyari imbere y'amaso yayo, nta mugayo, turakiranuka rwose imbere yayo. Ibyo Imana yagambiriye byose mu mugambi wayo, uko niko bizahinduka bizima ku bwacu ndetse muri twe. Nuko ibyo bizasohora ku murongo wa 13. Niwe wadukijije ubutware bw'umwijima akadukuramo akatujyana mu bwami bw'umwana we akunda. Mbese ibyo ntibihebuje? Akadukura mu bubasha bwa Satani, noneho ku bw'imbaraga zo gucungurwa twabohowe imigozi yose, ibyatubataga byose. Nuko none ni ubonye abakiri bato, mbese ni imigozi n'imirunga ingana ite ikibaboshye. Ugucungurwa kukuri kuzima kurimo no ko dukurwa mu mbaraga za Satani tukabohorwa imbaraga z'umwijima tukagera mu bwami wayo. Ntabwo tukiri munsi y'ububata bw'icyaha, turi abacunguwe, ababohowe. Nuko dushobora gushimira Umwami hano ngo mushimire Imana Data. Ibyo birabwira Imana babya bwa kabiri, yadukuye mu mbaraga z'umwijima, yaradukijije. Noneho ku murongo wa 13 atujyana mu bwami bw'umwana we akunda. Nuko noneho hakazaho gihamya ku murongo wa 14. Haleluya! Niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Niwe dufitemo gucungurwa ku bw'amaraso ye. None tukahabwa imbabazi z'ibyaha byacu
qui n'ont pas encore consacré mbese ni bande batari begurira ubugingo bwabo umwami? ni bande bagifite intambara nabo babashe guhabwa kubohorwa kuzuye? kuko uko niko handitse ngo yaje kugira ngo imbohe azihe kubohorwa ndetse yamamaze umwaka w'ubuntu ndetse umwaka wa yubile n'imbohe ko zishobora gusubira mu byabo ndetse mu gucungurwa harimo no kubohorwa imigozi yose ibidaturuka ku Mana byose ibitumvira ibidahuye n'ijambo ry'Imana byose. niyo mpamvu mu buryo bugaragara rwose byanditswe hano kandi bishimangirwa kuri murongo wa 15 uwo mwana niwe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose, kuko muri we arimo byose byaremewe, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubushobozi bwose n'ubutware bwose, byose niwe wabiremye byose, kandi rero ni nawe byaremewe. Bene data na bashiki banjye bakundwa, niba twumva ndetse tugasoma ubuhamya nk'ubu, muri kino ngere bisubiremo bishimangira, mbese kuki inzandiko z'intumwa mu matorero atandukanye zagiye zisoma ibyo Pawulo yandikiraga Abefeso, Abakolosayi, Abagalatiya, byagombaga gusomerwa hose. ariko twe ubu ngubu dufite ubuntu bwo kuba dufite inyandiko zose, inzandiko zose izo intumwa yandikiye amatorero y'akarere ahantu hose, zikemura ibibazo bitandukanye, zikosora inyigisho n'isobanuro bwite z'abantu zari ziriho nk'ibibazo mu matorero y'akarere muri icyo gihe, kugira ngo bidufashe none kandi dushobora gusoma ibyari kwiriye kwandikirwa Abakolosayi, tukabona aho twebwe duhagaze, aho duherereye, ndetse n'ibyo dufite, ndetse n'ibyo tubwirwa, ibyo yandikiye Abaroma, ibyo yandikiye Abaroma, n'ibyo twe tubwirwa none mu gihe cya none, ndetse n'ibyo tubwirwa byose twebwe mu gihe cya none dushobora kubisoma tukabisoma umutima wacu, tukamenya ko ijambo rya Kristo uko rimeze, noneho turiturisha muri twebwe. Noneho dusoma umurongo wa 17, yabanjirije byose kandi bibeshwaho nawe, bibeshwaho nawe cyangwa bibaho muri we, niwe mutwe w'umubiri, niwe mutwe w'itorero. Il est le commencement, le premier-né dans les morts, d'être en kuzuka mu bapfuye, kugira ngo abe wa mbere muri byo, wa mbere uhebuje muri byose, afin d'être en tout le premier, kugira ngo abe wa mbere uhebuje muri byose. À lui appartient la première place, ufite umwanya wa mbere, toute notre vie, niwe nyiri ubugingo bwacu bwose ubwo twamweguriye, kandi muri byose, mu byo dukora byose abe uwa mbere, tumushyire ku mwanya wa mbere. Hagati hakurikiraho umurongo uhebuje wa 19 aho duhera, kuko Imana yashimiye ko kuzura kwayo kose kuba muri we. Pawulo yanditse mu byakozwe n'umwa igice cya 20 ngo nababwiye umugambi w'Imana wose. Nuko turabona
au dessein du salut de ibyari biri Dieu. mu mugambi Parce que ici, w'Imana c'est car Dieu a voulu. byose turabibona kuko hano biranditse ngo ibyo yagambiriye mu kidage n'ibyo bavuga ngo uko yabishatse ibyo yagambiriye byose yashimye ko kuzura kwayo kuba muri we kuvuga yashatse kwiyunga n'abantu bose kuvuga umugambi w'Imana wari uko itura hano ku isi noneho binyuriye muri uyo ikiyunga n'abari ku isi yose noneho kugira ngo ibiri mu isi no mu ijuru byose azane amahoro ukungwa kubw'umusaraba kubw'umusaraba we n'amaraso ye noneho akiyunga n'ibiri ku isi ndetse n'ibiri mu ijuru agirishije amaraso agishije amahoro kubw'amaraso ye ku murongo wa 20 kandi maze kuzanisha amahoro amaraso yo ku musaraba we nuko mukungwa natwe turimo turavuga muri nuko muri iki gihe turimo nicyo twaherewemo ubuntu n'Imana nibibe ko turi kubwiriza kuri ibi bintu gusa nkaho ari imvugo gusa ahubwo bihinduke ukuri kw'Imana kuzima muri twe ndetse no ku bwacu kubw'ubuntu bw'Imana bihinduke ukuri kuzima muri twebwe nk'uko Imana yaduhishuriye ijambo ryayo mbere data tube abanyakuri mu mitima yacu yaratwishuriye iyo ntekereje mbivuga kubw'icyubahiro cy'Imana iyo wumvishije no ku gutwi gusanzwe ukakumvisha ijwi ryayo muri iyi myaka yose igasubira ikongera ikabikora atari inshuro imwe gusa ukumva n'ijwi ryumvikana ijwi ryayo noneho ntabwo turi kuvuga gusa ibyo yavuze ibyo yabwiye Pawulo ndetse n'abandi bagaragu b'Imana mwemere ku bijyanye n'ibyo mvuge iki kintu nk'uko Mwene Branham tariki 11 z'ukwa gatandatu mu 1933 mu masaa 8 ku manywa y'ihangu ijwi ryaje rituruka mu gicu mu mucyo w'ubwiza urabagirana igicu kirabagirana yabwiwe ibintu ibyo bwa mbere ngo azamamaza ubutumwa kandi ubwo butumwa buzamamazwa ku isi hose buzakwirakwirizwa ku isi hose kandi mwese muzi yuko Mwene Branham nyuma y'imenwa ry'ibimenyetso ntabwo yongeye gukora urugendo nta kindi gihugu cyo ku isi yagiyemo kubwiriza kandi yatanze ubutumwa ku itangiriro mu minota 10 ibanza y'ikibwiriza y'ikimenyetso cya karindwi cyabwirijwe tariki 27 z'ukwezi kwa gatatu 1963 yahindukiye muri Data Neville umushumba wa Branham Tabernacle amubwira ati mwene data Neville noneho ibiryo bimaze guhonekwa mwumvise ikimenyetso cya karindwi usomye iminota 20 ya nyuma Mwene Branham yaravuze ati nakoze uko nshoboye kose nk'uko nabihawe ntanga ubutumwa ngabura ubutumwa njye noneho nkwiriye gucisha gufi kugira ngo ubutumwa bukomeze kwamamazwa yamukoresheje kugira ngo ukuri kose kwa Bibiliya guhishurwe by'umwihariko ku bijyanye n'ibyabereye mu ngobyi ya Edeni ibyo ngibyo nta muntu wari ubizi ariko Imana yo yarabihishuye dushobora kuvuga ngo nk'uko byanditse ngo ntacyo ukora utabanje guhishurira amabanga yawe
abagaragu bawe. Niyo mpamvu yavuze ati dore nzaboherereza umuhanuzi Eliya. Mbese Eliya yari yarakoze iki? Ntabwo yari afite ubutumwa bw'amagambo gusa. Eliya yateranije ubwoko arabuhamagara, noneho afata amabuye 12 asana agarura igicaniro cy'Uwiteka, nuko noneho ahamagara ubwoko bw'Imana aho hantu. Namwe mufate umwanzuro wanyu hano none, ninde mushaka gukorera? Ubutumwa nabwo bwazanywe muri iki gihe cyacu. Abashaka gukomeza kwizera nemera z'amadini babikore nta kibazo, ariko uwahishuriwe ukuboko k'Uwiteka, wagiriwe ubuntu n'Imana, azamenya yuko twagaruwe ku nyigisho z'intumwa 12, ku ijambo, ku rufatiro rw'umwimerere, aho niho twubakiye. Nuko urufatiro rwabanje rw'imimerere rwo kwizera, uko niko kubwo kwizera kubw'ubuntu bw'Imana ku isi yose twamamaje ubu butumwa. Uwo wari umugambi w'Imana, ntabwo ari umugambi wanjye, sinjye washatse kubikora, ahubwo ni Imana yabiriye ko ibyo ngibyo bikorwa, kandi yarabikoze. Yakoze ku buryo ubutumwa butwarwa bukageza ku mpera y'isi nk'uko byabwiye muri Branham. Ndetse mbashije kubisubiramo binyiriye ku biganiro bya televiziyo Lahore muri Pakistan. Ibiri gukorwa byose mu gihugu cy'Abarabu, by'umwihariko ubutumire bw'aho nkwiriye kujya hose, ndatumirwa hose kugira ngo njye kumurika umugambi w'agakiza w'Imana. Imana mu mahanga yose no mu ndimi zose yiteguriye abantu, haba i Dubai, ahantu hose muri ibyo bihugu bikomeye bizwi. Imana nk'uko ndetse no mu bindi bihugu irahamagara muri ako gace k'Abarabu, irahamagara gusohoka. Noneho abanyuma baratega amatwi uwo muhamagaro kandi bazizera, bazaza ku mwami. Twongere dusome umurongo 21. Namwe abari baratandukanijwe n'Imana kera, mukaba mwari abanzi bayo mu mitima yanyu no kubw'imirimo yanyu mibi, none yiyungishije namwe urupfu rw'umubiri we. Amen. Ngo mu rupfu rw'umubiri we, ngo abashyire imbere yayo muri abera n'abaziranenge mutagawa. Haleluya, birahebuje rwose. Kandi bifitanye isano, biragaruka ku byabereye i Golgota. Imbabazi, gucungurwa bari muri uyu mubiri w'inyama yaraducunguye. Ku bw'ibyo byasabye ko nawe ahinduka umubiri, kugira ngo twebwe abari mu mubiri tubiheshejwe nawe duhabwe gucungurwa. Noneho uwo Yesu umwe wabambwe, wahambwe akazuka, uwo niwe uri mu ijuru, niwe azamutse mu ijuru. Basubiriramo, ndashimangira ko inyigisho cyangwa guhishurirwa ahubwo ubwe mu mubiri ndetse muri Bibiliya ngo umwami ubwe azamanuka mu Batesalonika, niko byanditse, ni wa wundi wazamutse mu mubiri niwe uzagaruka. None natwe abari mu mubiri tuzahindurwa, noneho natwe turi mu mubiri tujyananwe nawe, dufite umubiri wo kuzuka, tujyane mu bwiza. Buri umwe wese azashobora kumenya mugenzi we, tuzamenya kandi bose bari barimo, nk'uko mwene Branham yavugaga mu kibwiriza cye.
ubwo nawe yajyanwaga mu bwiza yabonye abacunguwe bose barafite imisatsi yabo imisatsi yabo yari ifite amabara yayo asanganywe abagore n'abagabo uko imisatsi yabo yari imeze hano ku isi niko imisatsi yabo imeze hirya mu mubiri wo kuzuka ariko mu buto bwacu tuzagaruka mu buto bwacu tubyakire mu mitima yacu none ku murongo 22 none yiyungishije namwe mu rupfu rwe ngo ugaragara imbere yayo muri abera muri abaziranenge mutagawa abera nta mugayo nta munkanyari nta kugawa mbega ubuntu bene z'abashiki bawe ibyo byose bivugwa bikorwa n'umwuka wera n'ijambo ryayo ibyo byanyuzuye mu mutima nk'uko byanditse mu Befeso igice cya mbere umurongo wa 13 maze kumva maze kwakira ijambo ry'ukuri noneho ryumva mukaryizera namwe mwashyizweho ikimenyetso umwuka wasezeranijwe ijambo gusezeranwa ijambo ryasezeranijwe umwuka wasezeranijwe bene kundwa mu byemere mu mutima wanyu mu byakire rimwe rizima abana b'isezerano bizera ijambo ry'isezerano haleluya noneho bagahabwa umwuka w'isezerano imana isohoza mukumbi w'abacunguye umurimo wayo muri iyi minsi nk'uko twabivuze tugitangira ndashaka kubisubiramo mbishimangira cyane nk'uko Yohana Umubatiza ku itangiriro yoherejwe afite ubutumwa ubwo Yesu yazaga bwa mbere noneho akavuga ku byendaga kuba kuvuga isukwa ry'umwuka wera uko niko n'ubu ngubu dushobora kuvuga tubishimangira nk'uko Mwene Branham yabibonye byombi bizabera icyarimwe imvura ya mbere n'iya nyuma imvura y'itumba imbuto izajya ibibwa ihite isarurwa nta gutegereza ibibwa isarurwa byombi bizabera icyarimwe ikabibwa igahita isarurwa abizera n'umutima wabo wose ntabwo bagitegereje ntabwo bagikeneye gutegereza binjiramo mu kwizera bagahita bahabwa ibintu bigahita bihinduka bizima by'ukuri ku bw'ubuntu bw'Imana mu bizera bo kuri bose bene data na bashiki banjye kuri bijyanye n'ibyo nifuza gusoma imirongo ikurikiraho umurongo ukurikiraho 23 w'Abakolosayi igice cya mbere aho twari si du moins vous demeurez fondés et inébranlables niba muguma mu byo twizera mwubatswe neza ku rufatiro mutanyeganyega niba de l'espérance mutanyeganyega kandi mutimurwa ngo muvanwe mu byiringiro biheshwa n'umutumwa mwumvise que vous avez entendu qui a été prêché ubutumwa bwiza mwumvise bwabwirijwe mu baremwe bose bari munsi y'ijuru ari bwo jyewe Pawulo nahindukiye umubwiriza wabo ndetse no muri iki gihe cya kera cya Pawulo bwabwijwe abaremwe ibyaremwe byose nuko n'umutima wacu wose dushobora kuvuga uyu munsi iki cyanditswe kirasohoye ubutumwa bwa nyuma
bwabwirijwe abaremwe bose, amahanga yose, indimi zose, guhamagarwa, gusohoka, gutegurwa, gutandukanywa, kugeza ku gutunganwa rwose byarabwirijwe. Kandi uw'Imana atega amatwi akumva akizera ijambo ry'Imana. Twongere dusome nanone uyu murongo wa 22 igice cyawo cya kabiri. Pardon, la deuxième partie du verset 23. Igice cya kabiri cy'umurongo wa 23, mumbabarire. L'évangile que vous avez entendu, qui a été prêché ubutumwa sous le ciel. bwiza mwumvise bwabwirijwe mu baremwe bose bari munsi y'ijuru, aribwo jyewe Pawulo nahindukiye umubwiriza wabwo. Ibyo Pawulo yabwirije icyo gihe ubu birabwirizwa, bibwirizwa ubu ngubu, byabwirije abaremwe byose. Ibyo intumwa zavuze bitaraba, ibyo muri Branham yabwiwe, byahishuriwe. Noneho by'ukuri koko nta kintu na kimwe twagize ubwiko. Twavuze umubatizo, kugwa k'umuntu, kwizera ku rufatiro rwayo, byose twabishyize mu kibwiriza. Ukuri kose kwa Bibiliya ndetse byabwirije mu mahanga yose no mu ndimi zose no mu bihugu byose. Twashyize ku mwanya w'imbere umurimo wabereye Golgotha, umurimo wo gucungurwa. Kandi ukuri kose kwa Bibiliya ku bijyanye n'ubumana no kugaruka kw'Imana ndetse n'indi mitwe yose ya Bibiliya twabibwirije ku isi yose. Nuko umwami yatugiriye ubuntu kugira ngo ab'Imana bose bumve ijwi ryayo kandi bakaryakira, bakaryemera, bakakira ibyo Imana yagambiriye ikabitanga ku bw'iki gihe. Tugirirwe ubuntu bwo kubyemera, kubyizera no kubyakira muri iki gihe. Tubivuge nk'ubuhamya. Noneho benda bashiki banjye bakundwa, mbese njye ndi igiki, cyangwa se turi bantu ki? Turi abantu baciye bugufi. Ntabwo nshoboye kubivuga cyane, ntabwo nshobora gutinyuka kubivuga cyane. Nakuriye mu mirima, ahantu twajyaga kuvoma ku mariba. Aho niho nakuriye. Nakuriye mu buryo buciye bugufi cyane, mu biraro, mu nka. Nuko hanyuma muri 1955, bene bashiki banjye bakundwa, ibyo umwami yakoze, mbese yabiteguye gute ubwayo mbere. Uyu munsi nshobora kubibabwira nk'ubuhamya. Murabizi ko nabivugiye i Krefeld mu giterane kimwe, ndetse Jakarta, mu gihugu gikomeye kiruta ibindi mu bihugu kiruta ibindi mu bihugu by'Abisilamu. Naho umusobanuzi wansobanuriraga, navugaga Imana agasobanura Allah, nkavuga Imana akavuga Allah, kugeza igihe nabwiye umusobanuzi ndakwinginze ntihongere kuvuga Allah, ujye uvuga Elohim. Ninjya mvuga Imana, ujye uvuga Elohim. Niko Imana yafunguye imiryango kugeza ndetse no kuri kaminuza. Ibyo mbimurika aho ngaho. Noneho Bibiliya yongera gucapwa bundi bushya, kugira ngo Bibiliya ntiyongere kubonekamo ahantu hamwe ijambo Allah. Ahantu hose hari Allah bashyiramo Elohim. Yo ntekereje ko ndetse ni Jakarta hatumiwe kubwiriza muri gereza nini. Bose n'Abasilamu, ariko nabwiriza ubutumwa bwiza, nabwiriza ubutumwa bwuzuye.
nuko ako kanya 26 bahise bazamura amaboko yabo biyegurira umwami kugira bakire umwami Yesu nk'umukiza wabo. Dukwiriye kwemera ibyo twahawe kubwo gucungurwa. Iyo ntekereje ukuntu ahantu hose Imana yafunguye ubwayo imiryango ndetse n'imurambata gereza nini cyane, harimo igice kimwe cyavuga ikirusiya abandi bakavuga ururimi rw'icyo gihugu. Ahantu hose imiryango irafungurwa ndetse no mu matorero ibyari bikenewe byose kugira ngo ijambo ry'Imana ritangwe. Kugeza ni Moscou aho nahamaze icyumweru cyose nigisha muri kaminuza kuva kwa mbere kwa gatanu mbwiriza imigambi y'agakiza k'Imana byose nkabimurika. Abiga teologiya bose bari bicaye ngaho kuva kwa mbere kugera kwa gatanu muri icyo cyumba cy'abanyeshuri. Icyumba uko niko nasangiye nabo ijambo ry'Imana. Ndabwira Imana ahantu hose yitaye ku bintu byose, yafunguye imitima, ifungura imiryango. Ndetse na mwene data Joseph Kinshasa nawe niwe watanga neza ubuhamya bw'uko hariya perezida ubwe yamaye umushoferi untwara ndetse n'imodoka yo kuntwara. Nakiriwe nk'umudiplomate, nicara muri limusine, imodoka nziza cyane, mperekezwa na polisi ndetse n'abatwaye moto. Hoteli nayo yararindwaga. Byose mu bwoko bwose byakozwe ku buryo ubuhamya bw'ubutumwa, ijambo ry'Imana ry'igiciro kinini mu buryo bwose ribasha kubwirizwa. Kandi mbaye nshobora kubivuga muri iyo myaka yose, mu bitekerezeho gato, muri 63 nyuma y'uko maze gusobanura, maze gusoma ibibwiriza birindwi ku bimenyetso birindwi kozweho cyane, nuko ndicara ntangira kwandika igitabo cya mbere cyitwa Inama z'Imana. Inama y'Imana, inama z'Imana. Muri kuri aya meza ibibwiriza bya Mwenda Branham, ibitabo nanditse byose, inzandiko zizenguruka zose, Imana yitaye kuri byose. Ameza y'umwami arateguwe rwose, noneho abantu bose bashobora kugaburirwa bakamenyeshwa buri mutwe wose wa Bibiliya. Nta mutwe n'umwe wa Bibiliya utaravuzwe mu kibwiriza, byose byaravuzweho ku bw'ubuntu bw'Imana kandi byose byaranditswe biranabwirizwa. Nakoze uruhare rwanjye, umugabane wanjye, nk'ukuntu Mwenda Bakune yabivuze. Ningira imyaka 87, ndi mu mwaka wa 80 wanjye na umwaka wanjye wa 87 ndimo ndasatira 90, kandi kugeza ubu umwami yangiriye ubuntu nubwo ntagishoboye gukora ingendo. Yatugiriye ubuntu ku buryo binyure kuri internet abantu bose bashaka kumva ubutumwa. Mwese mushimire umwami kandi mwese muhabwe umugisha. Haleluya. Ndabinze mu byakira umutima yanyu, mwakire mu byakire twahawe ubuntu n'Imana kandi twamenye isezerano mu kwizera muri iki gihe, kandi twaryemeye twaryakiriye mu kwizera, kandi ku bw'ubuntu bw'Imana tuzagezwa ku gutunganwa rwose, kandi umwami azakora ku buryo nk'umukumbi w'abanesheje ndetse nk'ababatijwe n'Umwuka Wera. Umukumbi washyizweho ikimenyetso wabatijwe n'Umwuka Wera udafite ikizenga cyangwa umugayo,
tuzaba dufite ubwiza imbere y'amaso yayo ku bw'ubuntu atari byo wowe waba warakoze ahubwo ibyo umwami we yakoze ku bw'ubuntu bwayo muri twese noneho we wenyine ari we uhabwa icyubahiro none kugera iteka ryose ubwoko bwose buvuge amen kandi ubwoko buvuge haleluya amen duhaguruke noneho hamwe dushimire umwami turirimbe indirimbo ngo uko ndi nta cyanjye nzanye Chantons de notre cœur encore de twongere ce cœur. turirimbe indirimbo n'umutima wacu wose Jésus. Jésus. uko ndi kose nta Hallelujah. cyanjye nzanye Hallelujah. kitari amaraso yawe yamenetse ku bwanjye nje kuri wowe mwana w'intama Ton sang me purifie, pur. amaraso yawe arantunganya Allez, Dieu, je rwose viens. mwana w'intama Je viens. nje kuri wowe ndaje Alléluia. Les deux ont eu lieu byombi par le byarasohoye sang de l'agneau, ku bw'amaraso y'umwana w'intama purifié, racheté de tout, twaratunganyijwe délivré ducungurwa de tout péché, de tout souillure. tubohorwa ibyaha byose Pardonné n'imyanda et ensuite yose lavé. turababarirwa nuko Alléluia. turozwa Dans le bain de la aleluya kozwa Pour que mu mazi ce y'ijambo qui n'est pas kugira ngo biblique, ibitari nous pouvons le ibya bibiliya laisser dehors byose tubone et uko croire tubisiga inyuma seulement ce hanze que noneho et tukizera tel que la Bible le dit. ibyo Car bibiri auprès bivuga de kandi Dieu, tukabyizera nk'uko il bibiri n'y a pas de bivuga kuko mélange. ku Nous mana devons prendre nta un mva bain ibamo dans la dukwiriye parole kuhagirwa pure de Dieu. mu ijambo Et je le dis ritunganye encore, ry'imana comme Frère nongera Branham kubivuga l'a nk'uko répété mwene souvent. Branham yabisubiyemo kenshi Il y a un jour viendra hari umunsi qui uzaza n'est pas aho qui ni nuit ni jour, utari mais umunsi au temps cyangwa du soir, ijoro la ahubwo mu gihe lumière cy'umugoroba paraîtra. umucyo Bien, uzarasa aimés frères et bene data sœurs, bashiki banjye bakundwa nous regardons à beaucoup d'années. turasubiza amaso inyuma mu myaka myinshi ishize uhereye ubwo mwene data Branham yatahiye imuhira mu kwezi kwa 12 65 65 d'années sont passées haciye imyaka myinshi et nous les avons utilisées kandi iyo myaka twayikoresheje amanywa n'ijoro pour voyager, pour écrire, pour twayikoresheje lire. gukora ingendo kwandika Par nuit et jour, notre vie a été Munsi consacrée au Seigneur pour n'amanywa qu'il puisse s'accomplir twabyeguriye umwami wacu à toute Kugira ngo créature. ibyaremwe Oui, byose dans tous les peuples, les langues, les nations, mu à toute la moko création. yose mu bihugu byose mu mahanga yose La ibyaremwe dernière parole, byose le dernier ijambo rya message nyuma ubutumwa soit bwa écouté. nyuma bubashe Et qu'ils kumvwa puissent babashe kubwirwa sortir comme il a noneho été dit à Abraham. basohoke nk'ukuntu Bien-aimé byabwiye na Seigneur, aburahamu En toi, ngo mwami Alléluia, mukundwa seront muri bénies wowe niho toutes les races, toutes les nations, toutes les races de la amahanga terre. En yose allemand, c'est comme ça, toutes les azaherwa Oui, bénis, amoko yose yo laisse ku la isi nouvelle du azahabwa umugisha Bénis niko mu kidage bavuga dans le monde ngo entier. uburasirazuba mu burengerazuba ku Appelle isi à hose sortir. muhabwe umugisha Et bahamagarwa achève gusohoka ton œuvre kandi usohoze jours. umurimo wawe mu gihe Pendant que cyacu nous gardons les têtes courbées, mu gihe twunamishije imitwe yacu fermons les yeux, dufunge amaso demeurons dans la yacu prière, tugume mu recueillis. masengesho Je voudrais demander si certains sont ici, twibwira ndabaza niba hari abari hano inclus dans la prière. Levez rapidement les mains. Oui, bashaka partout. kwibuka amasengesho bazamura ibiganza Alléluia. byabo Les mains sont ndabona levées ibiganza partout. ahantu hose Dieu le Seigneur sait
pourquoi est-ce que nous umwami prions. azi Il icyo sait turi gusaba, ce dont nous avons azi besoin. ibyo dukeneye. Croyez maintenant, Mwizere croyez maintenant ubu ngubu de nonaha, tout votre mwizere cœur. n'umutima wanyu Croyez wose, Dieu, mwizere croyez Imana, Dieu, croyez la parole de mwizere Dieu. ijambo ry'Imana. Tout est possible Byose à celui birashoboka qui croit. bishobokera Pensez à uwizera. cela. Mubitekerezeho, L'incrédulité kutizera était le premier péché. nicyo cyaha cya mbere Et la foi cyabanje, kandi ukwizera justifié devant la face de Dieu. imbere Abraham y'amaso croyait y'Imana kwatumye Et nous aussi, Aburahamu nous ashaka prions Dieu gusengera Tout-Puissant. hamwe. Mwami Alléluia. ishobora Tu byose, as vu toutes les mains levées. aleluya. Wabonye Tu ibiganza connais byose chaque byazamuwe, uzi buri Aussi bugingo, tous les jeunes. kandi n'abakiri bato bose. Fais-nous grâce, Mwami Seigneur. utugirire ubuntu, Accorde une pleine rédemption. uduhereze Une pleine gucungurwa délivrance. kuzuye, kubohorwa kuzuye. Oui, de tout droit de Satan. Mwami Que personne ntihagire n'umwe soit encore esclave de uguma quoi que ce mu soit, bubata bwa satani, mais que mu bubata tous bw'icyo ari cyo ceux qui sont cyose, esclaves ahubwo soient abakiri délivrés. mu bubata bose qu'il babohorwe. puisse Amen. ainsi, Kandi avec une lèvre, une uko langue déliée, te abariko louer, t'exalter, te dire baguhimbarisha merci. ururimi Oh, rwabohowe. Dieu, Mwami bien-aimé Imana Seigneur, yacu, mwami ukundwa, nous aspirons turifuza à ce que tu fasses de cyane grandes choses ko wakora ibintu bikomeye jamais existé ibitarigeze sur terre. kubaho ku isi. Tu Mwami, vas achever uko niko visiblement uzasohoza ton mu buryo œuvre. bugaragara umurimo Visible. wawe, avec ton troupeau racheté par bigaragara le sang, ubikorera mu mukumbi wawe wacunguwe n'amaraso, mu buryo bw'umubiri bishobora kuba mu kubibona. Mwami abari ku murongo bose ubahe umugisha, uha umugisha abasobanuzi bose, uha umugisha abizera nyakuri bose, mu moko yose, mu ndimi zose n'amahanga yose, kandi utange ubuntu bwawe kugira ngo mu rugo nanone twongere gushobora mu buryo bw'amasengesho kongera gusoma Abakolosayi igice cya mbere. Noneho Mwami tugusabe mu masengesho kugira ngo ibyo dusoma bihinduke bizima, bihinduke bizima mu mibereho yacu nk'uko byanditse, nk'uko byanditse ngo ibyo bigomba gutangwa muri twe. Mwami turagushimye kuko wabonetse hagati yacu, kiza abarwayi. Mana yanjye, hamiriza ijambo ryawe ryera hagati yacu. Haleluya. Turagushimira Mwami ko ubikoze, wabikoresheje ubuntu bwawe. Nibyo wemere umurikishe ubwiza bwawe bwo mu maso hawe, ubitumurikishe, uduhereze umugisha wawe n'amahoro yawe. Twese utubabarire, uduhereze imbabazi, ukungwa nawe n'agakiza kuzuye mu izina rya Yesu Kristo. Aleluya, amen. Mushobora kwicara. Ninde watubwira indirimbo twakongera twaririmba? Le cantique 350. Indirimbo 350. Qui veut venir et le lire ici, le chanter ici? Ninde ushaka kuza kuyiririmba hano imbere, kuyiturimbisha imbere? Ngwino ndakwinginze. Muri datakela. Nibyo.
Depuis que Jésus habite dans mon cœur, depuis kuva ubwo yesu que Jésus atuye muri jye, dans mon cœur, kuva ubwo yesu yaturiye mu mutima wanjye, j'ai la joie et la paix mfite umunezero depuis que Jésus n'amahoro habite n'imigisha dans mon uhereye cœur. ubwo yesu yazaga muri njye, atuye muri jye. Depuis que Jésus habite dans mon cœur, kuva ubwo yesu yinjiriye mu mutima wanjye, depuis que Jésus habite dans mon cœur, kuva ubwo yanyinjiriyemo, Amen. Soyez fortifiés, soyez consolés. mukomere, Faites confiance au Seigneur. muhumurizwe, Il fera toutes choses bien. mumwiringire umwami, Allez sur byose la azabikora neza, Notre frère aba ari we uhabwa Joseph icyubahiro à Kinshasa, cyose. nous Mwene remettons data les salutations Joseph Kinshasa, fraternelles tumuhaye et indamukanyo en za relation kivandimwe, avec cela ndetse no ku je bw'ibyo voudrais nifuza à tous ceux qui appartiennent à la maison et à la famille abo de Alexis Barillier. mu muryango Alexis Barillier, wa je voulais leur Alexis souhaiter à tous Barillier les bose riches nifuza bénédictions du Seigneur. ndashaka Le frère kubifuriza J'ai imigisha passé le plus ituruka de ku temps Mana. à Kinshasa, Mwindata Barillier aussi au twamaranye Congo. igihe kirekire i Kinshasa ndetse no muri Congo, et que Dieu kandi puisse bénir Imana toute la famille yehe Barillier de la umugisha plénitude de sa grâce. umuryango wa Barillier wose Et mu ensuite, mwuzuro j'ai une demande. w'ubuntu bwayo. Cela s'est donné, Nuko est arrivé ainsi ndashaka sans que kubaza j'ai contribué à quelque chose. uko niko byabaye atari ko Je vais passer plusieurs icyo jours mbikozeho. en Mu kwezi kwa gatatu Israël. nzamara iminsi myinshi Et c'est une rencontre muri avec Isirayeli, le premier ministre nzabonana na minisitiri w'intebe planifié. Netanyahu. Ni kuri J'ai gahunda écrit niko un court bimeze. exposé Nanditse j'ai muri résumé. make les promesses de amasezerano l'Ancien Testament. y'isezerano rya kera. J'ai écrit un verset l'un après l'autre. Nanditse umurongo umwe nyuma y'uwundi, Même ndayikurikiranya, nakurikiranyije Que imirongo Abraham
ndetse naho sur la montagne de Moria aburahamu ku musozi a w'i Moriya sacrifié son aho fils yatambiye Isaac, umwana we et que Isaka, David ndetse Dawudi a racheté akagura toute l'aire umurima l'Amoritien wose pour 600 shekels wa d'argent et Muamori, d'or, awugura ibice 600 bya Salomon zahabu, ndetse là-bas Salomo justement bâti aho niho le yubatse temple sur la montagne du Moria qui urusengero ku musozi appartient Moriya, au mont du temple. ari wo musozi J'ai pris w'urusengero. tous les versets de l'Ancien nafashe Testament imirongo pour yose y'isezerano montrer rya bibliquement kera kugira ngo que ngaragaze le nshingiye temple kuri bibiliya d'aujourd'hui ko a été urusengero l'emplacement du temple aujourd'hui a été acheté et que cet ubutaka bwango emplacement bwaguzwe, n'appartient à aucun autre kandi pays et à ubwo aucune autre butaka religion, ntabwo ari mais ubw'irindi dini iryo ari réellement, ryo ryose vraiment cyangwa au igihugu peuple icyo ari cyo cyose, d'Israël. ahubwo by'ukuri koko Pensez à ni moi ubw'igihugu dans vos cya prières. Isirayeli. Mwibuke mu masengesho yanyu, Oui, Dieu voulant, kandi Imana nous nibishaka reverrons bientôt. tuzongera Pensez à kubonana moi vuba. quotidiennement Mujye dans vos munyibuka buri prières. munsi mu masengesho yanyu. Levons-nous. Qui vient des frères duhaguruke. encore pour remercier? Venez s'il vous plaît. Bene data Venez, s'il vous bandi plaît. baza gushimira umwami, ndabinyize nimuze. Père céleste, Data, alléluia. uri Nous te mu remercions ijuru, pour les paroles précieuses. que turagushimiye nous avons amagambo entendues. y'igiciro cyinshi twumvise. Nous avons chanté dans le cantique tel que je suis sans rien de Twaririmbye mu ndirimbo moi. ngo uko ndi nta kintu Par la cyanjye, puissance, atari mais imbaraga toi, zanjye, la ahubwo tienne et la wowe, tienne imbaraga seule. zawe zo zonyine. Oh Seigneur, Mwami, c'est toi qui produis toutes ni choses. wowe ukora byose Par nous, ainsi nous te faisons muri twe, confiance. kandi turakwiringiye, Nous te remercions, tu nous prépareras le turagushimiye, jour de ton retour. uzadutegurira umunsi uhebuje wo kugaruka kwawe. Ça, nous le savons et ça, nous le croyons de tout notre Ibyo cœur. Nous ne turabyizeye, serons pas turabizi confus. kandi turabyizera umutima wacu wose ko tutazakorwa Mais nous n'isoni, Nous serons ahubwo revêtus d'un vêtement blanc. tuzambikwa Comme ta parole l'a imyambaro promis. yera nk'uko ijambo rirembe. Yah soit glorifié. Alléluia. Amen. Alléluia. Sois glorifié. Tu nous as bénis. Amen, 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 amen. Soyez remis la grâce du Seigneur. mwegurirwe ubuntu bw'Imana Les uns les mwese, autres. muramukanye mwese. Qu'on puisse apprendre ce cantique et nakwifuje veut ko nous Shalom à l'Ochel. twiga indirimbo ngo Even Shalom.